Umutima wo kutabivamo burundu uvahe? Urabona iyo umuntu ari kurira nk'ama escalier ugira ngo uve ahantu hamwe ujya ahandi, ari ufite intege nkeya, iyo utabonye umuntu agukurura akaboko hejuru ngo agufate nyine akuzamure, biba bigoye gusubirayo nyine, biroroha. Kandi hahandi inyuma yawe cya kigare ya background ni iki, ari byo bigukurura noneho. Ukabura ikigupushinga, ukagira ikigusubiza. Ukagira ibigusubiza inyuma. Bihita byoroha kabisa. Simvuze ko hari n'abo bafata gutya akaboko nk'aho ibyo nigeraga akakwishikuza. Famille Biterwa ikakwitaho, n'imitekerereze. Ikagufasha, ikagira gute, ukabyanga. Ukabyanga. Ibyo bajya bavuga wenda by'ibirozi, nabyo kubera nsenga nabyizera. Ko umuntu bamuroga pe. Oya, birashoboka. Bakamuroga. Turi muri Afurika. Urogoye, aha. Tujye twemera. By'uburozi ariko nabwo burakira. No gusenga pe. Nanjye sinibaza ko batari baranduza, ko bamfataga burya akaboko mwishikuza, ariko urumva abenshi babiterwa n'ubwo kuntu aho ari kuva hari imigozi ikimukurura, ariko aho ari kujya ntabwo afite. Ikimukurura kimujyana ahantu agiye. Kimuzamura ahantu. Urumva ariyo mpamvu.